tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana, kandi amagambo tugiye kuganiraho turayaganiraho mu byiciro bitandukanye. Ntabwo ari icyigisho kimwe, ahubwo ni ibyigisho bikurikiranye, ibyigisho byerekeza kuri Eliya, n'icyo kivuga ngo Eliya ajya mu ijuru. Ubwo rero ndagusaba cyane kandi gushishikariza kwita kuri iki cyigisho. Gikurikirana icyigisho cy'ingenzi cyane, kubera ko Eliya ashushanya ubwoko bw'Imana bwo mu minsi y'imperuka. Ndetse nk'uko Eliya agiye mu ijuru adapfuye, burya Eliya ahagarariye abantu bazasangwa bakiri bazima ubwo Yesu azatunguka ku bicu. Ubwo rero iki cyigisho kiratureba cyane kuko turi mu gihe gisoza amateka y'isi, ndetse bishoboka ko benshi mu bumvira ijambo bazavamwo abantu bazasangwa bakiri bazima, Yesu agatunguka ku bicu batarapfa. Rero ndasaba uretse kugira ngo akito kandi asengere mu mutima, ngo adatahana ubusa. Mbere nk'abamuhimbye avuze ngo umpire ngo adatahana ubusa. Reka twicishe bugufi dusenge. Mwami Imana ikiranuka, nanone tugiye kwiga ijambo ryawe, turakwinze kugira ngo ubane natwe Data. Bigiye kuba iby'akamenyero kandi bigiye kuba Mwami Imana yacu by'umuhango, ahubwo duhe kuyoborwa n'umwuka wawe, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Eliya ajya mu ijuru. Wenda kugira ngo ibyo tujya kuganiraho kize kumvikana neza, ndashaka ko duhera muri Malaki igice cyaho cya 3. Malaki igice cya 3 umurongo 23 na 24. Ubwo kuri Bibiliya zimwe ni igice cya 4 umurongo wa 5 na 6. Haranditse ngo, dore nzaboherereza umuhanuzi Eliya umunsi w'Uwiteka ukomeye kandi uteye ubwoba utaragera. Uwo niwe uzasanganya imitima y'abana n'iyabase, kugira ngo ntazaza kurimbuza isi umuvumo. Nzabohereza umuhanuzi Eliya umunsi w'Uwiteka ukomeye kandi uteye ubwoba utaragera. Ntabwo Eliya uvugwa aha ngaha Yohana Umubatiza. Yohana Umubatiza na Bibiliya itubwira ko yaje mu mbaraga n'umwuka nk'ibya Eliya. Ngira ngo iyo usomye muri Matayo igice cya 11 umurongo wa 12 na 13 ndetse kujya kwa 14, haranditse ngo, uhereye ku gihe cya Yohana Umubatiza ukageza none, ubwami bwo mu ijuru buratwaranirwa, intwari zibugishamwo imbaraga. Kuko abahanuzi bose n'amategeko byahanuye kugeza igihe cya Yohana, kandi namushaka kubyemera niwe Eliya wahanuwe ko azaza. Yohana Umubatiza yaje mu mbaraga no mu mwuka nk'ibya Eliya, ariko Eliya dusomye hano muri Malaki igice cya 3 ntabwo ari Yohana Umubatiza. Kubera iki? Haranditse ngo umurongo wa 23, dore nzabohereza umuhanuzi Eliya umunsi w'Uwiteka ukomeye kandi uteye ubwoba utaragera. Iri jambo ngo umunsi w'Uwiteka ukomeye kandi uteye ubwoba utaragera riraduhishurira ko atari Eliya, atari Yohana Umubatiza, kuko igihe cya Yohana Umubatiza cyo ntabwo ari umunsi ukomeye kandi uteye ubwoba. Oya, ahubwo ni umunsi wavuzweho. Kugira ngo wumve neza, reka dusome Luka igice cya 2, Luka igice cya 2 umurongo wa 14. Luka 2:14 haranditse ngo, ubwo Yesu yavukaga, haranditse ngo 13 ngo, muri ako kanya haboneka ingabo zo mu ijuru nyinshi ziri kumwe na marayika uwo, zisingiza Imana ziti, mu ijuru icyubahiro kibi cy'Imana, no mu isi amahoro abe mu bo yishimira. Urumva ko igihe cyo kuvuka kwa Yesu ari cyo Yohana Umubatiza yaje ateguriza. Ntabwo cyabaye igihe cy'umunsi uteye ubwoba, ahubwo ni umunsi wo guha Imana icyubahiro mu ijuru, ndetse no gutanga amahoro mu isi mu bantu Imana yishimira. Rero umunsi ukomeye kandi uteye ubwoba ntabwo ari igihe cyo kuvuka kwa Yesu. Yohana yaje ateguza kuvuka kwa Yesu. Hari Yohana wundi ugomba kuza mu gihe cyo kugaruka kwa Yesu, umunsi ku munsi ukomeye kandi uteye ubwoba w'Uwiteka.
wenda uyu munsi kugira ngo nongere mugarukeho, reka wumve uko handitse muri Yona, apana Yona ahubwo muri Yoweri 2 haranditse ngo nimuvugize Siyoni, muvugirize induru ku musozi wanjye wera, abatuye igihugu bose bahinde umushyitsi, kuko umunsi w'Uwiteka uje ugeze hafi, umunsi w'umwijima w'icuraburindi, umunsi w'ibicu bya rukokoma n'ibihu. Ubwo ni ukuvuga kwa Yesu? Oya. Uyu munsi ni uwuhe? Uyu munsi ni uwuhe? Iyo usomye neza kino gice bigaragaza ko ari igihe cyo kugaruka kwa Yesu. Ariko reka dusome muri Zefaniya igice cyaho cya 2, reka dore ku gice cya 1 umurongo wa 14 haranditse ngo umunsi ukomeye w'Uwiteka uri bugufi, ndetse umuhindo wawo ugeze hafi kandi urihuta, intwari irataka inyinyiriwe. Uwo munsi ni umunsi w'uburakari, ni umunsi w'amakuba n'umubabaro, ni umunsi wo kurimbura no kwangiza, ni umunsi urimo umwijima n'ibihu, ni umunsi w'ibicu n'umwijima w'icuraburindi, ni umunsi wo kuvuza impanda n'induru bivugira imidugudu y'ibihome n'iminara miremire. Nzihebesha abantu bagende nk'impumyi kuko wacumuye ku Uwiteka. Uwo munsi ni umunsi wo kuza wo kuvuka kwa Yesu? Oya, ahubwo ni umunsi wo kugaruka kwe. Umunsi wo kugaruka kwe. Ubundi hano bavuze ngo ni umunsi w'uburakari bw'Uwiteka. Bavuze uburakari cyangwa umujinya w'Uwiteka, ibyashe 15 hagaragaza uburakari cyangwa se umujinya w'Uwiteka icyo ari cyo. Mbese umujinya w'Uwiteka ni iki? Byeshe 15 umurongo wa 1, mbona mu ijuru ikindi kimenyetso gikomeye kandi gitangaza, nicyo abamarayika 7 bafite ibyago 7 ari byo by'imperuka, kuko muri ibyo byago 7 by'imperuka arimo umujinya w'Imana wuzurira. Ibyago 7 by'imperuka nibyo burakari bw'Uwiteka, nibyo umujinya w'Uwiteka. Umunsi ukomeye kandi uteye ubwoba rero ni umunsi inkozi z'ibibi zigerwaho n'uyu n'ibyago by'imperuka. Nanone umurongo wa 1 igice cya 16 haranditse ngo numva ijwi rirenga rivugira muri rwa rusengero ribwira abo bamarayika 7 riti, nimugende musuke izo nzabyarwa z'umujinya w'Imana. Nyamara ngo titira avuga ngo ibyago by'imperuka bitera. Rero uyu muhanuzi uvuga ngo dore nzawohereza umuhanuzi Eliya, umunsi ukomeye kandi uteye ubwoba w'Uwiteka utaraza, ntabwo ari Yohana Umubatiza, ahubwo n'abantu bambara imbaraga n'umwuka nk'ibyari biri muri Yohana Umubatiza, aribyo byari no muri Eliya w'itishubi. Abo bantu bakaba bafite imbaraga n'umwuka by'Imana mu by'ukuri bakoreramo mu minsi y'imperuka. Umva uko havuga, twasomye ku murongo wa 24 ngo Eliya uwo nguwo ngo niwe uzasanganya imitima y'abana n'iyabase. Uwo niwe uzasanganya imitima y'abana n'iyabase. No kuvuga iki? N'abantu bo mu minsi y'imperuka, ubwoko bw'Imana bwo mu minsi y'imperuka bufite umwuka w'Imana utuma butwara ubutumwa bukomeye buheruka amateka y'isi, ubutumwa butuma umuntu ahinduka uwo ari we. Ndashaka kuvuga iki? Ni ubutumwa bufite imbaraga ihindura imitima cyangwa se inangira imitima. Ni ubutumwa busoza amateka y'isi. Ni ubutumwa butuma abantu baboneka mu ruhande rw'Imana cyangwa se bakaboneka mu ruhande rwa Satani, nta kujijisha kuriho, nta kuba hagati na hagati, nta rungabangabo. Dusoma ibyo bivugwa ku itorero ry'abantu cyangwa akazuyazi kagomba kurangira. Ntabwo akazuyazi kazahoraho, ahubwo ubutumwa bwo mu minsi y'imperuka bufite imbaraga ikomeye, ubutumwa bwo gutsindishwa n'umuntu kubwo kwizera, ubutumwa bw'imbabazi z'Imana bufite imbaraga ikomeye, kuko ari ubutumwa buhishura gukiranuka kwa Kristo. Ni ubutumwa bufite imbaraga ituma abiyegurira Imana bakabwakira, bagenda bakabisanga n'ingoyi n'Imana, bugasanganya imitima y'abana n'iy'Imana, ababyawe n'Imana. Ariko ku rundi ruhande hari ababyawe na Satani, ab'Imana ivuga ngo mukomoka kuri Satani. Abo nabo bazasanganywa imitima n'iyase. Ubundi abari mu isi bakomoka kuri base babiri. Hari abakomoka kuri Satani, ariho twese twavukiye, ariko hari n'ababyarwa bwa kabiri.
bakabyarwa n'Imana, bagahabwa ubushobozi bwo guhinduka abana b'Imana. Abangaba rero umugabane umuntu yaba arimo wari wose muri iyo ngiyo uko ari ibiri, ubu butumwa busoza bugomba guhindura imitima yabo, ntihagire uwongera kujijisha ngo abemo hagati, ahubwo umuntu akagenda akaba nk'isanga n'ingoyi n'Imana, ngo buzasanganya imitima y'abana n'iyabase. Ni ubutumwa bufite imbaraga ikomeye. Buriya nibwo bwavuzwe mu Byahishwe 18. Nguyu Eliya uri kuvugwa tugiye kwiga. Eliya tugiye kwiga ni uvuga hano mu Byahishwe 18 umurongo wa 1 n'uwa 2. Wenda reka dusome uwa 1 gusa. Hanyuma y'ibyo mbona marayika wundi amanuka ava mu ijuru, afite ubutware bukomeye, isi imurikirwa n'ubwiza bwe. Hanyuma y'ibyo mbona marayika wundi, n'abantu batwaga ubutumwa bwakunze kwitwa ngo ubutumwa bwa marayika wundi. Ubutumwa bwa marayika wundi, marayika ukomeye, ngo amanuka ava mu ijuru afite ubutware bukomeye, isi yose ikamurikirwa n'ubwiza bwe. Ntabwo kuvuga ngo amanuka ava mu ijuru, ntabwo ari ukuvuga yuko hazaza marayika agahagarara mu kirere akaburira abari mu isi, hoya. Ahubwo ni abantu babana n'Imana, imitima yabo bakayihoza kubiri hejuru mu ijuru, bakabana n'Imana, bagaturana nayo, bakaba ari mu ijuru mu buryo bw'umwuka, bakaganira nayo, bagahaba amasengesho. Isengesho ryabo riratuzamura, ntabwo isengesho ntabwo rimanura Imana. Ntabwo isengesho rimanura Imana ngo rituzanire, ahubwo riratuzamura rikatugezaho Imana iri. Ni abantu basenga bakabana n'Imana, bakazamuka bakabana n'Imana ku rwego rwo hejuru, ku buryo baganira nayo, ikabaha ubutumwa bugenewe ab'iki gihe, maze bakamanuka. Marayika amanuka, marayika bivuga intumwa. Iyo ntumwa ikamanuka ifite ubutumwa izaniye abo mu isi, abo mu itorero, ngo afite ubutware bukomeye. Ijambo bavuga ni ijambo rifite ubutware, ni ijambo nk'irya Yesu. Yesu ngo arigishaga ngo ntase n'abanditsi n'abatware babo, ngo kuko ijambo bavugaga ryari rifite ubutware. Ni abantu bavuga ijambo rya Kristo rero, ngo isi imurikirwa n'ubwiza bwe. Ntabwo ari projecteur zaba iri mu kirere cyangwa ikintu cy'igitara kiri hejuru nkango tujye tubona kuri stade, oya. Ahubwo iri jambo ngo isi imurikirwa n'ubwiza bwe, nuko n'abantu babana n'Imana bagahinduka, bakanesha icyaha n'igisa nacyo, kugeza ubwo ubwiza bw'Imana burabagiranira mu mibereho yabo. Nguyu Eliya tugiye kwiga. Eliya ajya mu ijuru rero, Eliya ajya mu ijuru. Abangaba nibo bavuzwe mu Byahishwe 14. Aba nibo bavuzwe muri Yoweli 2 hamwe nasomaga. Wenda hari umurongo nasonye muri Yoweli 2 kugira ngo twinjiye mu cyigisho neza tuanze tuwumve. Yoweli 2 ni umurongo nkunda cyane. Twasomye umurongo wa 1 ngo ni muvugizi impande Siyoni, muvugizi induru ku musozi wanjye wera. Ijambo ngo muvugizi impande Siyoni, ndaje turarigaruka mu Byahishwe 14 umurongo wa 1. Muvugizi impande Siyoni, muvugizi induru ku musozi wanjye wera, abatuye mu gihugu bose bahinda umushyitsi. Bahindishwa umushyitsi n'iki? N'iryo jambo, ni ijambo rikomeye, n'ubutumwa bukomeye bugaragariza abantu ku isi irangiye. Nubwo abantu bahaguruka akavuga ngo ni ukwihutisha ubuhanuzi, ngo ni ugutera ubwoba, ngo kana kamwe ibyo yishogisha ngo bitera n'ubwoba, reka nkubwire, igihe tugezemo n'igihe gisoza amateka y'isi, wabyanga wabyemera, n'abadasenga barabibona. Bahindishwa umushyitsi kuko umunsi w'Iteka ugeze hafi, ngo umunsi w'umwijima w'icuraburindi, umunsi w'ibicu bya rukokoma n'ibihu. Umva amagambo akurikiyeho, ngo uko umuseke utambikira mu mpinga z'imisozi. Ntabwo ari mu bibaya, ari mu mpinga z'imisozi. Weya mu mpinga z'imisozi hari icyo hagiye hakunda kuvugwaho. Eliya ajya kwica abahanuzi ba Bali, yabanje kuzamuka umusozi Karumeli. Ajya no gusenga yamvura ikagwa, yabanje kuzamuka umusozi Karumeli. Ni abantu bazamuka, ntabwo ari abamanuka. Yesu tubwirwa muri Matayo igice cya 5 umurongo wa 1 ngo abonye abantu benshi azamuka umusozi. Biratangaje ko hari abantu bitwa ngo n'abantu b'Imana muri iyi minsi ya none, abona abantu benshi ntazamuke. Ni abantu bazamuka, ntabwo ari abantu bamanuka, bazamuka mu by'umwuka. Nujya kure uzasanga ibikorwa bikomeye Yesu yagiye gukora byose, yabanzaga kuzamuka umusozi. Ajya kubwiza ikibwiriza cyo ku musozi, gikunze kwitwa ngo ikibwiriza cyo ku musozi w'imigisha,
cyangwa se cy'abahirwa ni bande? Yabanje kuzamuka umusozi, ajya guhinduka ishusho y'abagirana yazamutse umusozi, ajya gutoranya intumwa yabanje kuzamuka umusozi ararasenga, ajya kudupfira abanje kuzamuka umusozi. Rero ngo uko umuseke utambikira mu mpinga z'imisozi, niko ubwoko bukomeye ufite kandi bufite imbaraga bwadutse. Wenda tuvuga iby'umuseke kugira ngo muze kumva icyo turiho, ndagira ngo tugende. Iki cyigisho nabwiye ko ari urukurikirane rw'ibyigisho bitandukanye tugiye kwiga muri no minsi. Iyo usomye mu Migani igice cya 4, Imigani igice cya 4 umurongo wa 18 haranditse ngo ariko inzira y'umukiranutsi ni nk'umuseke utambitse ugakomeza gukura ukageza ku manywa y'ihangu. Inzira y'umukiranutsi ngo ni nk'umuseke utambitse. None baravuze ngo uko umuseke utambikira mu mpinga z'imisozi, barerekeza ku bakiranutsi n'abakiranutsi bo mu minsi y'imperuka. Nguko umuseke utambikira mu mpinga z'imisozi ni kubwoko bukomeye kandi bufite imbaraga bwadutse. Iyi mbaraga ni iyihe? Nimwe Yesu yavuze, niyo Yesu yavuze mu byakozwe no mu gice cya 1 umurongo wa 7 n'uwa 8, ariko icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nagenza gute nabamanukira. Nguko umuseke utambikira mu mpinga z'imisozi ni kubwoko bukomeye kandi bufite imbaraga bwadutse. Mu yandi magambo, ni kubwoko bukomeye kandi bwahawe umwuka wera bwadutse. Ni abantu bahabwa imbaraga mu mwuka wera, ngo ntabwo igeze kuboneka bumeze nkabwo. Iri jambo ngo ntabwo igeze kuboneka bumeze nkabwo riragaragaza yuko abantu b'Imana bahabwa umwuka wera mu gihe gisoza amateka y'isi mu buryo bw'imvura y'itumba, n'abantu bahabwa umwuka wera ku rugero rwo hejuru rurenze urwigeze ruhabwa abandi bantu bose bo mu isi. Bahabwa imbaraga ku rwego rwo hejuru birenze ibyabaye ku munsi wa Pentekote. Ntabwo igeze kuboneka bumeze nkabwo, kandi hanyuma yabwo nta buzaboneka, ndetse no kugeza mu bihe byinshi bizakurikiraho nta bandi bantu bazongera, nta kindi kinyejana kizabaho cyangwa se ikindi gisekuru kizabaho nyuma yabo, kuko Yesu agomba guhita agaruka. Ngabo ni ubwoko bw'Imana, nibwo bwavuze mu Byahishuwe 14 twasomye ku murongo wa 1 ngo nimuvugize impanda Siyoni. Uretse mu Byahishuwe 14 umurongo wa 1 uko havugwa. Ibyahishuwe 14 umurongo wa 1 haranditse ngo umwana w'intama nabo yacunguye bari ku musozi w'i Siyoni. Ngo nuko ngiye kubona mbona umwana w'intama ahagaze ku musozi wa Siyoni. Muvugize impanda hehe? Ku musozi wa Siyoni. Mbona umwana w'intama ahagaze ku musozi wa Siyoni ahagaranye n'abantu 1,000 n'inzovu enye n'ibihumbi 4 bafite izina rye n'izina rya Se yanditswe mu ruhanga rwabo. N'abantu bakunze kwitwa ngo ni 144. Ngo abo ku murongo wa 4 ngo nibo batanjwe n'abagore kuko ari abari. Abo no bakurikiye umwana w'intama aho ajya hose bacunguriye mu bantu kugira ngo bamuganura ku mwana no ku mwana w'intama. Ngo mu kanwa kabo habonetsemo ibinyoma kuko ari abaziranye. Ni abantu babana n'Imana bagahinduka ku buryo Yesu azatunguka ku bicu ntibicwe n'ubwiza bwe. Ubundi Yesu natunguka ku bicu, umuntu wese ufite icyaha naho cyaba kimwe akimukubita amaso azicwa n'ubwiza bwe, kuko ntabwo azaza ari wa munyamibabaro wamenyereye intimba, ntabwo azasubira igitsembano. None amagambo ajya anezeza no gutegereza ko Yesu atazasubira igitsembano, ntabwo azasubira i Karuvari. Azaza ari umwami w'abami n'umutware utwara abatware, agitunguka ku bicu. Umuntu wese ufite icyaha nubwo cyaba kimwe atihariye azicwa n'ubwiza bwe. Ariko abangaba bo bagomba kunesha icyaha n'igisa nacyo ku buryo Yesu azatunguka ku bicu ntibicwe n'ubwiza bwe. Ahubwo ngo Pawulo yaranditse ngo abazabakiriho ngo bazahindurwa mu kanya nk'ako guhumbya, bahere ko bazamuranwa n'abazabazutse bapfuye bizeye bajye kumusanganira mu kirere. Rero iri jambo riri kuvuga kuri Eliya ngo nzabohereza umuhanuzi Eliya, birarengurira kuri aba bantu babana n'Imana mu isi y'imperuka, bakaba ubwoko bw'Imana mu isi y'imperuka, nibo tugiye kwigaho Eliya ajya mu ijuru. Kugira ngo twihute, ndagira ngo dusome
mu gitabo cya kabiri cy'Abami igice cya kabiri niho tubona iki gitekerezo ngo Eliya ajya mu ijuru. Eliya ajya mu ijuru. Umurongo wa mbere, igihe Uwiteka yendaga kuzamura Eliya ngo amujyane mu ijuru, amujyane muri serwakira, Eliya ahagurukana na Elisa i Gilugari. Eliya abwira Elisa ati ndakwinginze sigara hano kuko Uwiteka antumye i Beteli. Elisa aramusubiza ati nkurahiye Uwiteka uhoraho n'ubugingo bwawe sinsigara. Nuko baramanukana bajya i Beteli. Aya magambo aratangaje. Buriya rero nusoma Bibiliya ntabwo biri ari umuntu asoma yirukanka ngo azayisobanukirwa, ahubwo bisaba kugeranya imirongo n'iyindi. Yesaya yaranditse ngo ugafata bikeya na bikeya hariya. Pawulo arandika ngo ugasobanuza iby'umwuka bindi. Nawe ibaze bazutekereze, agiye kuzamuka ngo ajye mu ijuru ariko arangije ngo aramanuka ajya i Beteli. Nese kumanuka iyo umanutse uba ugiye mu ijuru. Iri jambo ubwaryo ngo aramanuka nuko bombi baramanuka, rigaragaza yuko wagira ngo ni icyerekezo gihabanye no kujya mu ijuru. Twese ukuntu tumenyereye tuzi ko mu ijuru ari hariya hejuru, iyo hejuru y'ibicu kenshi bavuga ngo ni hirya y'izuba. Ariko ntabwo yari yagiye kujya mu ijuru ngo azamuke, ahubwo yabanje kumanuka. Aramanuka. Dukeneye gusobanukirwa n'ibi bintu. Kubera iki? Kuko Eliya ashushanya abantu b'Imana mu isi imperuka, kandi niba yaragiye mu ijuru adapfuye byaramusabye ko banza kumanuka. Biragusaba yuko nawe ubanza kumanuka. Manuka mu cyubahiro cyawe wihangiye kugira ngo Imana ihabwe icyubahiro. Manuka mu gucyanuka wihangiye kugira ngo wakire gucyanuka kwa Kristo. Manuka uce bugufi ujye ku mavi umenye Beteli icyo ari cyo. Ubundi iri jambo Beteli riratwereka icyatumye amanuka, kandi twereka igituma abantu b'Imana bakwiriye kumanuka nabo muri minsi y'imperuka. Beteli ni ijambo ry'inyunge rivuga Beti-Eli mu jambo ry'igihurayo. Beti bivuga inzu, Eli bivuga Imana. Muribuka handi Yesu ari kumusaba ngo Eli lama sabachthani, ngo mana yanjye. Eli bivuga Imana. Noneho Beti bikavuga inzu, ariko atari inzu nk'amatafari cyangwa ibiti byubatse inzu, ahubwo inzu nk'ubwoko. Mwagiye mwumva hano bavuga ngo inzu ya Isirayeli. Ntabwo ari inzu yubatse ahantu mu mpinga runaka ku musozi runaka, oya, ahubwo no ubwoko runaka bw'Imana. Iri jambo Beti rero rivuga inzu y'Imana. Inzu y'Imana. Aramanuka ajya i Beteli. Ubundi iri jambo Beteli ryavuzwe bwa mbere na mbere muri Bibiliya. Wende aho ryavuzwe bwa mbere ntabwo nshaka kuvugaho cyane, kuko ahubwo uwarihimbye uhembye iryo zina nindi. Reka tujye tumenye icyamanuye Eliya. Ni mu Itangiriro 28, amagambo nkunda cyane. Ndagushishikariza kuba maso ugakurikira iki cyigisho ukacyitaho. Itangiriro 28 umurongo wa 10 ngo Imana ibonekera Yakobo mu nzozi. Tubonamo kino muri kino gitekerezo uburyo Yakobo yagiye akarara ahantu barakahura na marayika w'Imana, ngo akabona urwego, ngo amarayika bamuranukira bakaruzamukiraho. Nuko akangutse mu gitondo, ngo no tugiye gusoma kugira ngo wumve aho yahimbira izina. Yakobo azinduka kare ku murongo wa 18. Yakobo azinduka kare yenda ibuye yiseguye, ararishinga ngo ribe inkingi, arisuka amavuta yerayo. Aho hantu ahita Beteli. Niwe wahimbye rino zina bwa mbere. Ahita Beteli, ariko mbere umudugudu witwaga Iruzi. Iyo usomye gato ya ku murongo wa 16 ngo Yakobo arakanguka aravuga ati ni ukuri Uwiteka araha hantu nanjye nari ntabizi. Aratinya aravuga ati erega ahantu hateye ubwoba, aha nta kindi ni inzu y'Imana Beteli. Aha niho rembo ry'ijuru. Ntabwo yajya mu ijuru atabanje kunyura i Beteli, ntibishoboka. Nk'uko Eliya
wita Ishubi atabashije kuzamuka iki kirere atabanje kumanuka kwa Beteli, niko ubwoko bw'Imana bwo minsi y'imperuka bitazashoka ko buzamuka iki kirere butabanje kumanuka ngo bujye Beteli. Aho Imana iri, aho umuntu ahurira n'Imana bwa mbere, kugira ngo tubyume neza reka tuhasesengura aya magambo wumve. Umurongo wa 10 w'igice cya 28 mu itangiriro. Yakobo ava i Berisheba agenda yerekeje Harani, agera ahantu araharara buracya kuko izuba ryari rirenze. Yenda ibuye mu mabuye yaho araryisegura, aryamaho arasinzira. Ararota, ariko ntajya kubyarose. Najya ngo dutekereze neza twibaze hano hantu ngo agera ahantu araharara buracya. Araharara bugenza gute? Buracya. Amagambo akurikira avuga iki? Ngo kuko izuba ryari rirenze. Agera ahantu araharara buracya kuko izuba ryari rirenze. Ngiyaga ibi bintu birumvikana. Amagambo akurikira avuga ngo iki? Bwakeye, yaharaye bwakeye. Aho cyangwa amagambo akurikira akuburyo atangaje. Yendiwe mu mabuye yaho araryisegura, aryama arasinzira kambabazi. Yakobo yaryamye ku manywa cyangwa yaryamye nijoro? Harano bijya abantu bikabacanga. Bibiliya bisaba kwisesengura witonze kuyiwe n'umwuka w'Imana. Agera ahantu araharara buracya kuko izuba ryari rirenze. Yendiwe mu mabuye yaho araryisegura, aryama arasinzira. Yaryamye ku manywa cyangwa yaryamye nijoro? Iyo usomye neza aya magambo harimo amajoro y'uburyo bubiri butandukanye, harimo no gucya ku buryo bubiri butandukanye. Yakobo yageze aha hantu ngo araharara buracya kuko izuba ryari rirenze. Kubigaragara izuba ryari rirenze. Ava muri imisozi y'i Berisheba ntabwo yagendaga izuba ryarenze, yagendaga izuba rigenda kurenga. Ariko nubwo ryendaga kurenga, mu mutima w'izuba ryari ryarenze. Mu mutima we bwari bwije kare, mu mutima yari afite agahinda n'intimba. Mu mutima we yumvaga yatandukanye n'Imana, huzuye mwicu bya rukokoma. Mu mutima huzuye mwijima w'icuraburindi umeze nk'igikorwaho. Kubera iki? Kuko yari yamaze kuriganya mukuru we Esawu, maze atekereza yuko umugisha ashaka atazawubona kuko atari umugisha uhabwa abantu bariganya. Ahunze kubw'icyaha cye. Umutima waramutotezaga cyane ngo uragiye, ntabwo uzongera kubona imisozi y'i Berisheba iwanyu, ntabwo uzongera kubona so, ntabwo uzongera kubona amaso hanyu ko wakundaga, umuvandimwe ntuzongera kumubona, ibintu byose wakundaga intanga ntabwo uzongera kubibona. Kandi ibyo byose nta kindi cyabiteye, ni icyaha cyawe, urumuriganya. Ibyo byaragiye biremera umutima we, yumva atandukanijwe n'Imana. Nuko mu mutima we burira, nubwo kubigaragara bwari butarira neza, maze ajya ahantu. Ariko ageze hano hantu ajya ahantu ho kwera gusenga. Nubwo yihera agasenga, Imana iza guhumuriza umutima we, yumva ihumure mu mutima we. Nubwo kubigaragara bwari bumaze kwira, ariko mu mutima we bwari bukeye. Maze mu mutima kuko bwari bukeye, noneho igihe cyo gusenga gisa naho kirangiye, aravuga ati reka ndyame noneho. Reka ndyame. Yenda ibuye mu mabuye yaho ngaho araryisegura, aryama arasinzira. Riratangaje ibuye. Iri we riratangaje ngo yenda ibuye araryisegura, ariryamaho arasinzira. Ni ibuye ritangaje. Ibuye ubasha kuryamaho ukanaryisegura, rihinduka amatora agahinduka n'umusego. Ni ibuye ryagutse, ni ibuye rinini, ni ibuye rituma uriryamyeho amajune yose ashira umutima, umuntu agasinzira akabona ibitotsi. Dawidi yigeze kuvuga amagambo akomeye ngo nzajya ndyama nsinzire nizigwe ntikanga ikibi, kuko Uwiteka ari gitare cyanjye. Ni ibuye risumba yandi. Ibuye ndashaka kurivugaho. I Beteli ahantu hari ibuye. Ibuye kugira ngo ndivugeho, nagira ngo turebe neza mu rwandiko rwa kabiri rwa mbere rwa Petero. Rwandiko rwa mbere rwa Petero
mu gice cya kabiri baravuze ngo umurongo wa 3 ngo niba mwarasogongeye mukamenya yuko umwami wacu agira neza ni mumwegere, niwe buye rizima ryanzwe n'abantu ariko ku Mana ryaratoranijwe ribiri ry'igiciro cyinshi. Uyu ni Yesu uvugwa, niwe buye rizima, nibuye ryagutse waryamaho ukanaryisegura, niba uryamaho ugasinzira amajuru yose agashira, ibibazo bigashira, nibuye risumba yandi. Umva ukuntu umuhanuzi yavuze Zekariya igice cyaho cya 6 umurongo wa 6 yaravuze ngo wa musozi munini we wiyita iki imbere ya Zerubabeli uzaba ikibaya, azazana nibuye risumba yandi. Barangure bati nirihabwe umugisha, hari ibuye risumba yandi waryamaho ukanaryisegura. I Beteli ni ahantu munahurira n'iryo buye. Iriwe nta rindi ni Kristo, niwe buye ryanzwe n'abubatsi ariko rigaduka rikomeza imfuruka. Eliya byamusabye yuko mbere yuko ajya mu ijuru yagombaga kubanza guhura na Kristo, ibuye risumba yandi. Ngo abona ibuye aryama arasinzira, aryama kuri iryo buye arasinzira. Si icyo gusa, umurongo wa 12 ngo ararota, abona urwego rushinzwe hasi rukageza umutwe mu ijuru, abareka Imana baruzamukiraho bakarumanukiraho, kandi Uwiteka arahagaze hejuru yarwo aramubwira ati ndi Uwiteka Imana sogoko. Reka mbese twaze umurongo wa 12. Ararota abona urwego rushinzwe hasi rukageza umutwe mu ijuru, abamareka b'Imana baruzamukiraho bakarumanukiraho. Uru rwego n'iribuye ntabwo bitandukanye, ni ikintu kimwe. Umva uko yanditse muri Yohana, ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana, Yesu uko yasobanuye iby'urwo rwego. Urwego ngo abamarayika b'Imana bazamukiraga bakarumanukiraho. Yohana igice cya 1 umurongo wa 51 ngo kandi arongera aramubwira ati ni ukuri ndababwira yuko muzabona ijuru rikingutse, abamarayika b'Imana bazamuka bavuye ku Mwana w'umuntu bakamumanukiraho. Yakobo abonye urwego abamarayika bana ngo baruzamukiraho bakarumanukiraho. None yasanga avuga ngo muzabona ijuru rikingutse kandi muzabona abamarayika bazamukira ku Mwana w'umuntu bakamumanukiraho. Yesu niwe rwa rwego, niwe rwa rwego ruhuza isi n'ijuru. I Beteli ni ahantu umuntu ahurira na Kristo. I Beteli ni ahantu umuntu ahurira n'akamuha amasezerano. Umva amasezerano yahawe Yakobo ngo kandi Uwiteka arahagaze hejuru yarwo aramubwira ati ndi Uwiteka Imana ya sogokuru Aburahamu, Imana ya Isaka. Iki gihugu ryamyemo nzakiguha ubwawe n'urubyaro rwawe, urubyaro rwawe ruzahana n'umukungugu wo hasi, uzakwira iburengerazuba n'iburasirazuba n'ikasikazi n'ikusi, kandi muri wowe no mu rubyaro rwawe nimwe imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha. Dore ndi kumwe nawe, nzakurinda aho uzajya hose, kandi nzakugarura muri iki gihugu kuko ntazagusiga ntarakora ibyo nkubwiye. I Beteli ni ahantu umuntu ahererwa amasezerano y'Imana. Nta muntu uzazamuka iki kirere atazi amasezerano y'Imana ku giti cye. Ubu hari abantu benshi bazi amasezerano y'Imana Imana yagiranye na Yesaya, ngo barasoma bakagira yabo, ni byiza. Ariko Imana yavuganye na Yesaya, Imana yavuganye na Yeremiya, Imana yavuganye na Pawulo, niyo Imana ibasha kuvugana n'umutima wawe. Uyu munsi wa none abantu Imana barifasha bayifungirana mu bifuniko bya Bibiliya, bazi yuko itabasha kuharenga ngo ivugira muri Bibiliya gusa. Oya, ivugira no mu mutima, ivugira no mu byaremwe. Imana umva yaremye ijuru n'isi, ibera hose icyarimwe, kandi ibasha kuvugira aho ishatse. Ntabwo ifungiranwa mu bifuniko bya Bibiliya, ntabwo ifungiranwa mu bifuniko bya Bibiliya. Uherekera kose aravuga kandi Bibiliya itaraboneka, itaranabaho. Kandi mu gihe Bibiliya ririho, Imana ijya kuvugana na ba Pawulo, Bibiliya ari ihari. Nubwo ari isezerano rya kera, kutavuganira nabo muri iryo sezerano rya kera gusa, yavugananaga nabo mu isezerano rya kera, ariko akanavugana nabo mu masengesho, mu rwiherero, mu byaremwe, akareba ibicaniro byo mu Bugiriki, Imana ikavugana nawe muri byo, ati nje kubabwira iki Imana itamenye. Rero
i Beteli ni ahantu umuntu aherwa amasezerano y'Imana. Biratangaje ko uyu munsi wa none abantu benshi icyo batagisobanukiwe, ariko bitangaje kurutaho kuko hari abagisobanukiwe ndetse bagahabwa amasezerano y'Imana bagafurenira aho bakagarukira aho ngaho bagashyiraho feri. Reka mbabwire, iyo Imana ihaye umuntu amasezerano iba igomba no kuzayasohoza. Nusoma neza kino gice igitabo cy'itangiriro amateka ya Yakobo, uzasanga yuko ntabwo Yakobo yababariwe uriya munsi yabonaga ruriya rwego akisegwana na ryabuye. Oya, ntabwo aribwo yababariwe, ntabwo aribwo yabyawe bwa kabiri. Ndetse yaragiye amara imyaka 21 mu ruzerero kwa Labani nyirarume. Igihe kiragera nyuma y'iyo myaka 20 agarutse hahandi n'ubundi Beteli niho yahuriye na Kristo. Umva uko bavuze muri Hoseya 12. Bibiliya ndayikunda. Hoseya 12 ngo nukuri yakiranije marayika aramutsinda amwinginga arira. I Beteli ntihamubonye ariho havuganiye natwe. I Beteli ni ahantu umuntu akiranya n'Imana ayibwira ati Mana mbabara kuko ndi umunyabyaha, kandi nuko akayitsinda ku bwa Yesu ku gitabo cy'Ikaruvari akababarirwa ibyaha. Si uko ibitsinzwe, ahubwo nuko imutsindishiriza. Abantu bashaka kujya mu ijuru, abantu Kristo azasanga ngo ari bazima kuko azabatungutse ku bicu, nuko bakazamusanganira batanyuze mu rupfu, n'abantu banyuze muri iyo nzira, bazi guhura na Kristo, bazi kumukiranya, bazi gushaka Imana akabarirwa ibyaha. Ijambo ry'Imana ratubwira ngo amagambo ababaje, nambara ikomeye page 435, haranditse ngo Yakobo yatsinze kubera ko yihanganye kandi agafata icyemezo kidakuka. Intsinzi ye ni igihamya cy'imbaraga y'amasengesho ahoraho. Abazashikama mu masezerano y'Imana nka Yakobo kandi bakihangana nkawe bazatsinda nk'uko nawe yatsinze. Abadashaka kureka inarijye ngo babarire imbere y'Imana basenga ubudasiba kandi basaba umugisha babikuye ku mutima, ntabwo bazahabwa. Mbega ngo gukirana n'Imana biramenywa na bake muri iki gihe. Mbega ngo gukirana n'Imana biramenywa na bake. Ni bake bigeze kwegurira Imana imitima yabo bafite ibyifuzo bibatsika kugeza ubwo imbaraga zibashiramo. Ni bake. Igihe imiraba y'ubwihebe itabonerwa ururimi rwo kwisobanura isuma yisuka ku mutima usenga Imana, mbega uburyo kwizera kwa bake gusa ngo kuraba ariko gukomeza gushikama ku masezerano y'Imana. Kwa bake gusa. Nubwo amatoro yacu yuzuye abantu, amadini yuzuye abantu benshi bitirwa izina rya Kristo, ariko ni bake gusa bazi gukirana n'Imana icyo ari cyo mu masengesho. Niyo mpamvu ngo kuri wa munsi benshi bazaza imbere ya Yesu bavuga ngo Mwami, ngo ntitwasengeraga imbere yawe, ntitwasengaga mu izina ryawe ndetse twikana n'abadayimoni, ariko ntabwo bigeze bamenya kunyura i Beteli icyo ari cyo. Eliya yanyuze i Beteli kugira ngo abantu b'Imana mu minsi imperuka abagomba kwambikwa imbaraga n'umwuka nk'ibya Eliya bamenye ko bizabasaba kubanza guca bugufi, bakamanuka bakajya ku mavi, bakamanuka bagaca bugufi imbere y'Imana, bakamanuka mu cyubahiro, bakamanuka mu gukiranuka bihangiye, bakamanuka rwose kugeza ubwo bajya imbere y'Imana bagakirana nayo bakayitakambira kugeza ubwo bahindurirwa amazina, bagahura nayo bakavuga bati aha nta kindi ni inzu y'Imana, aha ngaha ni Beteli. Abantu bafitanye amasezerano n'Imana, atari bandi ahabwa amasezerano y'Imana bikarangiriraho, ahubwo akamenya kuyishyuza kugeza ubwo asohorezwa muri bo. Nubwo Imana yahaye Yakobo amasezerano hariya, ntabwo byarangiriye aho ngaho, ahubwo nyuma y'imyaka 20 yaragarutse arahapfukama ati ntabwo nkurekura utampaye umugisha, wansezeraniye ko uzampa umugisha, si nkurekura. Mbese mutekereza yuko umunezero Yakobo yagize rya joro rya mbere
aryama ku ibuye akaryisegura, agahabwa, akabona urwego, agahabwa amasezerano. Mbese uhuye n'uwo yagize igihe yahinduraga izina akavuga ngo uzitwa Isirayeli, noneho ntabwo bihwanye. Benshi umunsi wa none bahawe amasezerano y'Imana, barangije baparika aho ngaho, ntabwo bazi kwishyuza amasezerano y'Imana ngo arinde asohorezwa muri bo. Ukwiriye kwishyuza amasezerano wahawe, ukayishyuza ugakirana n'Imana kugeza ubwo imbaraga zishira zawe, imbaraga z'Imana zikigaragaza, amasezerano y'Imana agasohorezwa muri wowe, agasohorezwa muri wowe. Hari indirimbo nkunda, indirimbo tujya turirimba ivuga ngo nkunda kwiringira Yesu nkajya mwumvira rwose, ngo no kwizera umurage we, ngo n'amateka y'Imana. Wayihimbye mu Cyongereza yakoresha amagambo nkunda cyane, mbega uburyo ari byiza biryoshye, it is so sweet. Mbega uburyo biryoshye kwiringira Yesu, maze ngo ukamufatira ku ijambo rye. Niko niryo jambo yakoresheje, ukamufatira ku ijambo rye, ukaruhukira mu masezerano ye, maze ukamufata ku ijambo rye. Uku niko wavuze, waravuze ngo nzaguha umugisha, nanjye ntabwo nkurekura utawumpaye. Mbese Eliya byari bikwiriye ko anyura i Beteli mbere yuko ajya mu ijuru? Yego rwose, byari bikwiriye ko anyura i Beteli kubera impamvu ebyiri. Impamvu ya mbere ni uko Elisa yagombaga kugaragaza ko akiranuka kuri shebuja ku nshingano yahawe yo kwita kuri shebuja. Ariko si icyo gusa, cyane cyane yagombaga kunyura i Beteli ngo ubwoko bw'Imana bwo minsi y'imperuka bumenye yuko ushaka kuzazamuka iki kirere wese akwiriye guca bugufi akamanuka kugeza ubwo agera hasi azahurira n'Imana. Imana yaramanutse kandi igera mu rupfu, mugomba guhurira nayo mu rupfu. Kintu myanzwe bivuga ngo utsindishijwe upfu yabatsindishijwe ibyaha. Nimudahura mu rupfu rwa Yesu, ndakubwira yuko iki gihe utazakizamuka. Mane tugirire neza ngo ubwo tugeze mu gihe gisoza amateka y'isi, kandi mu gihe Imana yitegura gutanga imbaraga n'umwuka nk'ibyahoze muri Eliya, abantu b'Imana bagire kwitanga, bagire guca bugufi, bagire kwigenzura, bamenye n'abaranyuze i Beteli. Utarahanyuze ahanyura igihe cye kiriho, kuko igihe kigiye kugera amarembo afungwe. Ariko bigishoboka, birakwiriye ko umuntu wese yisuzuma akigenzura, mbese nanjye nahuye na Yesu. Ndimbo ya korari igirimba ngo wahuye na Mesiya, wone mundeke ndirimbe uhuye na Mesiya, wageze i Beteli agahura na ryabuye risumba yandi, rwa rwego amareka y'Imana bazamukira bakamanukiraho, agahindurirwa izina. Nta wamubuza kuririmba, agira umunezero utavugwa. Nshuti muvandimwe, iki ni igihe cyo kugira ngo wisuzume urebe niba iyi nzira warayinyuze, kuko niba utarayinyuze ntabwo uzahabwa imbaraga n'umwuka nk'ibya Eliya. Kandi niba warayinyuze ugahabwa amasezerano, ntabwo ukwiriye kwinyura rimwe. Yakobo yarongera arahagaruka, ajya ku mavi, arapfukama, ararwana kugira ngo asohorezwe amasezerano, kandi koko arayasohorezwa. Rero reka guparikira aho ngaho ngo nahawe amasezerano y'Imana. Oya, ahubwo jya imbere y'Imana uyitakambire n'umutima wawe wose, n'ibyifuzo bitarondorwa, nuko asohorezwe muri wowe, noneho nawe witwa umwe mu bana b'Aburahamu. Mane tugirire neza mu izina rya Yesu. Kadusenge. Mwami Imana yera ikiranuka, mubyeyi wacu dukunda, tugushimiye ko wateganyije igitambo cy'Ikaruvari, kandi kubw'icyo gitambo uwaca bugufi wese akamanuka mu cyubahiro cye yihangiye, akamanuka mu gukiranuka yihangiye, Mwami abasha guhura nawe, nuko akabarirwa ibyaha, agahindurirwa izina, agahindurirwa amateka. Nuko Mwami utubashije kwigenzura cyane ko tugeze mu gihe gisoza amateka y'isi, kandi uduha umwuka wawe. Tubyabajije twizeye mu izina rya Yesu. Amen.